Mwahisemo neza guhitamo ikiganiro imboni kuri televiziyo y'u Rwanda. Tugiye gusesengura ikibazo hagati y'Uburusiya ndetse na Leta Zunze za Amerika. Murabizi mu minsi ishize Amerika yirukanye abadiplomate b'Abarusiya bagera kuri 35, ariko ibyo birakurikira n'ubundi kurebana ikijisho kwari kumaze igihe hagati y'ibihugu byombi, cyane cyane ku ntambara yo muri Syria, ariko cyane cyane muribuka n'ibyabaye muri Crimea, muri Ukraine. Muribuka ko habaye kurebana ikijisho muri iki gihe, ariko bifite n'igihe kirekire cy'amateka tugiye kureba muri kano kanya. Turi kumwe na Dr. Veniste Karambizi, uri umuhanga cyane mu bijyanye n'imibanire mpuzamahanga. Twishimiye kuba turi kumwe nawe muri iki kiganiro. Murakoze. Prosper, nawe wabaye igihe kinini mu Burusiya, ndibaza yuko usobanukiwe iby'igihugu cy'u Burusiya, uzi uko bukora, uzi uko bana n'ibindi bihugu. Twishimiye kuba nawe muri iki kiganiro. Murakoze. Dr. Egide Karuranga, uri umushakashatsi ndetse cyane cyane ku bijyanye n'ubukungu bw'ibihugu, uko ibihugu bibana, urabimenyere cyane. Twishimiye kuba turi kumwe nawe muri iki kiganiro. Murakoze. Ngeritwa Jean Pierre Kagabo. Iki kiganiro rero cyitwa Imboni, nkuko nabibabwiye mu kanya. Rero tukaba tugiye gutangira iki kiganiro, nimujye kure. Uburusiya na Amerika ni ibihugu by'ibihangange, ni ibihugu bikomeye mu mateka. Dr. Venuste Karambizi, turebeye kuva kera mu mateka ashize kera, Uburusiya na Amerika bipfana iki? Bo icyo bipfana ni ibihugu bikunze byabaye ibihangange kuva mu myaka itari mike ishize. Ni ibihugu by'abantu bafite uruhu rwera ku bwinshi, nubwo muri Amerika mwa birabura, ariko burya abo twakwita bera bafite uruhu rwera, bafite ubusa 75%. Icyo bipfana rero bihura ku nyungu nyinshi, byabanje kumvikana. Uzi ko mu ntambara ya kabiri y'isi byafatanyije kurwanya Hitler, ariko intambara ikirangira kubera inyungu bw'abahangage bwabyo bwatumye bihangana, cyane cyane ko ku byerekeye ideoloji byari bifite ideoloji zinyuranye. Abanyamerika bagendera kuri ideoloji, bo twasemura mu Kinyarwanda ngo kwishyira ukizana ya liberalism. Abarusiya nabo bagendera kuri ideoloji ya communism. Byaragonganaga, noneho basa n'abagabanya isi, bakajya batinya kurwana, ariko bakarwanisha ibihugu bagenda bashyigikira. Ari ya ntambara bisi y'ubutita. Ejo muri 1990 isa naho igira uruhande rumwe, bamariye Union Soviétique. Yari igihangange cyane, isa naho yisheshe, ariko izukira mu Burusiya, federasiyo y'Uburusiya. Burusiya bufata igihe nko kwisuganya, ariko nyuma muri imyaka ya vuba biraboneka ko bushaka gusubira gushaka ubuhanganye bwari bufite mbere bwo guhangana na Amerika, kandi buranabishoboye. Kuko iyo urebye nko ukuntu ibihugu bihagaze mu by'intwaro, ubona ko Amerika iza bwa mbere, Burusiya bugahita buza hakurikiraho Bushinwa. Muri make hari ibyo bahuriyeho by'inyungu, ari mu bya ekonomi, gucuruzanya, iby'ubuhanga, kumvikana, ndetse no kugira ngo bagabane isi ko ntibihangaye cyane. Uraza kuhagaruka Dr. Egide Karuranga, uba muri Amerika ya ruguru. Turagira twumve igihugu cya Leta Zunze za Amerika n'uruhare rwacyo mu bibera ku isi ni uruhe? Amerika kuva yabona ubwigenge, kuko nayo yigeze kuba igihugu gikoronijwe n'Abongereza, nimenyere naho umubano n'abarusi utangirira. Kuko icyo gihe abarusi baranabafashije, banabanana neza muri ntambara na kita yo kwibohora kwa Amerika. N'ikimenyimenyi muri iyo mibanire myiza, urabona nka Alaska ni nka leta imwe muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, burya yari abarusi bayibagurisha, imibano yari ihari. So uko bagiye babana rero biza no gukomera kurushaho, bahuriye mu ntambara ziriya z'isi, cyane cyane mu ya kabiri y'isi niho banafatanije gutsinda Ubudage. Bamaze gutsinda nk'uko mugenzi wacu yabivuze, noneho bigaragara ko inzira abarusi banyuramo ku by'ubukungu n'ubane n'abantu n'iy'Abanyamerika itandukanye, ariko ubukungu nyine bukavuga ngo buri muntu agomba kugira teritwari ye, n'ukuntu agira abakiriya be, ukuntu ekonomi igenda, akabibona ukuntu abandi bakabibona ukundi, ubwo rero bakagira n'ibihugu bibashamikiyeho.
none waza kuza muri iki kibazo rero cyo kuvuga ngo ubukungu kuva kera muri histoire y'isi yose empire zose zabayeho zagiye ziherekezwa n'ubukungu n'ubucuruzi conflict nyinshi zabayeho ku isi ziba zishingiye ku nyungu z'abaturage kandi inyungu zigaragara muri ekonomi no mu bucuruzi ubwo ni natuza kubigarukaho ariko uko kugabana isi nta nubwo kwari kuri ideoloji gusa kwari kuri twakita raw materials bakeneye petroli bakeneye ukeneye ibiza matini ukeneye na uranium n'iki ukavuga uti uya muntu ntanga hariya azansiga uya ntanga hariya azansiga bityo haza kuza iyo ntambara bise Cold War nuwa ngo niturwana ariko turimo kurwana ariko tutanarwanije intwaro tubwire gatoya muri roni ibyo bihugu byombi bihagaze bite muri roni iro niyo ni ikindi kibazo ko roni nyuma ndavuga bifite irihe jambo ijambo bari muri bombi bari muri ibyo bita security council conseil de securite no kuvuga ngo abantu bijya gutangira conseil de securite bashyizemo abantu bose babashije kubona bomba atomique bafite batsinze intambara y'isi ya kabiri biremamo akantu ka groupe gakomeye abo ni abamambure ba mbere abo bita aba permanent Burusi rero n'Abanyamerika Bwongereza ubufaransa bari muri conseil de securite nk'aba permanent mu Bushinwa Prosper wabaye mu Burusiya wagiye muri za 99 watubwira ni gihaviriye yo wanatubwira icyo gihugu uko kimeze ndagira ngo tubwire uburusiya nyuma yo gusenyuka cyake ni batubwiye cya Soviet Union bwagarutse gute kutuzi ku Burusiya bwageza ubusa naho bugenda butakaza imbaraga bushaka kongera kwibaka umugabo witwa Putin uruhare rwe ntabwo ari rutoya ndagira ngo duhe iyo sura y'Uburusiya bwongera gushaka kugira ijambo mu ruhando mpuzamahanga n'ingufu ubona bufite murakoze mpere inyuma ho gatoya hakiriho ikitwaga Union Soviétique Uburusiya bwari bumwe mu bihugu bigize Union Soviétique. Union Soviétique yagizwe n'ibihugu 15. Nubwo abantu benshi babyitiranye ariko Uburusiya ntago ari Union Soviétique buryo. Muri ibyo bihugu 15, Uburusiya nibwo bwari igihugu dominant kiruta ibindi byaba mu bunini, byaba mu bukungu n'ibindi byose ariko byose hamwe muri Union Soviétique. Perezida Reagan yiyamamaza ajya ashaka ya Perezida Ronald Reagan yiyamamaza kuba Perezida wa Amerika bwa mbere. Mu bintu yavuze azakorera igihugu cye yavuze ko azagaragaza ko Amerika ari cyo gihugu gikomeye ku isi ntacyo bihanganye icyo gihe super powers zihanganye bari bona Union Soviétique aratorwa kandi ko karabikora ahereye muri Afghanistan ya ntambara yo muri Afghanistan iyo usomye usanga par exemple nk'imfashanyo Amerika yatangaga muri Afghanistan muri iriya kote yari ishyigikiye yari miliyoni 5 agiye hagira miliyoni 500 z'amadolari nibindi nibindi intambara irakomeza ariko none waza no gutangira gahunda yo gusenya Union Soviétique kandi abigeraho Union Soviétique irasenyuka buri gihugu kijya ukwacyo kirigenga niko nabyita ariko mu masezerano bagiranye Union Soviétique irimo ivaho Uburusiya bwafashe umwanya wa Union Soviétique no muri Conseil de Sécurité ugane Jide yavugaga hari Union Soviétique yari ifite droit de veto iyo droit yabo yafashwe n'Uburusiya no mu bindi bintu byose kuri niveau international Uburusiya bwafashe umwanya Union Soviétique yari sanswe ifite meme natwe b'abanyeshuri par exemple twajya kwiga yo duhawe bourse na Union Soviétique ariko ubwo bivuyeho niyo yari Union Soviétique twibutse muri 1991 niba mbyibuka neza Union Soviétique ivuyeho abanyeshuri biga mu bindi bihugu za Ukraine, za Uzbekistan, Tajikistan byose n'ibihugu byahoze bigize n'ubundi support bayikuraga mu Burusiya no kugira ngo batahe bazaga gufata itike i Moscow donc Uburusiya bwasimbuye Union Soviétique muri sens zose ariko Uburusiya bumaze gusenyuka nako Union Soviétique sorry imaze gusenyuka hazamutse ikintu kimeze nka crise urabona igihugu kiri muri changement ntabwo yasenyutse ko Union Soviétique gusa ariko na systeme économique yabo ya communisme yahise ivaho bari muri transition yo kuva muri communisme bajya muri capitalisme haza crise ikomeye haza ikintu cy'ubujura banditisme iteye ubwoba haduka mafia iri très puissant plus puissant que gouvernement mugayo mu president wariho icyo gihe wabaye president w'Uburusiya Boris Yeltsin ubona bimeze nk'aho atabashije kubikontrola cyane
haje corruption idasanzwe haza icyo kintu cya banditisme ibintu byo kwicana birazamuka cyane amabanda arashe ngufu igihugu kiba désorganisé amabandi yagize ingufu ku buryo urugero naguha uri nk'umucuruzi washobora kutishyura imisoro ya leta ariko imisoro ya mafia ntabwo nta n'umunsi umwe ntashobora iyo mafia yari igizwe n'abandi yari igizwe n'abantu basohotse ahanini muri KGB kuko KGB nayo n'ubutasi bwa Burusiya yasenyukanye na Union Soviétique abantu rero biformye bagahinduka mafia a la base n'abari bari muri KGB n'abandi basanzwe mu nzego zitandukanye za Union Soviétique ubwo rero mu gihe cya Yeltsin mu Burusiya hari désordre total hari inflation iteye ubwoba ku buryo n'ifaranga ryabo rimwe na rimwe wasanga gutaza agaciro karyo bagafata nk'inoti y'ibihumbi icumi ejo bakabwira ngo ibaye irubure rimwe kugira ngo bagerageze kurwanya inflation ukaba ufite nk'amafaranga uyu munsi ari equivalent ya 100,000 dolari ejo akaba ari nk'amadolari ijana ubwo ni bwa Burusiya bufite ya sura ya Union Soviétique ariko nanone atari byo navuga ko bwari bukeneye kuzanzamuka turabona mu mateka yabwo haza umugabo witwa Putin nawe akavugaho guhindura kiriya gihugu cyane Putin we yaje ate ni muntu meza ate Putin yaje azanywe na leta na Yeltsin yaturutse mu Budage yakoreraga KGB ari baze mu Budage KGB isenyutse agaruka mu Rusiya za Petersburg niho yavukiye naho yize ajya kwigisha muri universite umwarimu we niwe wari maze kuba mayor wa St Petersburg aramurokrita mugira vice mayor ari distinga mu mikorere ye arwanya iyo banditisme bikomeye cyane na technique ze yihariye mu buryo bwe we yavugaga ko par exemple niba bishe umukozi wa leta nabo bagomba kwica abantu muri mafia 10 ku minimum kandi arabyapplica ko abantu barapfa ariko bagira ubwoba urakoze cyane ndumva biryoshye reka ubuhagaze aho ngaho uraza kugaruka kutubwire Putin ukuntu yongeye gukira igihugu ku murongo ariko Dr Egide Karuranga icyo gihugu atubwiye namwe mwavuze ko gifitanye amateka akomeye na leta z'umwe za Amerika muri rusange iyi mibanire yabo ntabwo yari mibanire yo kuvuga ngo nkuko umuhungu akunda umukobwa gusa hari inyungu zaraho ngaho inyungu zarize inyungu ni urabona urebye ku ikarita y'isi uko biteye ntabwo Amerika yegeranye n'Uburusi na nta mpaka bafite na Alaska bari barayibahaye barayigurisha ariko kugira ngo igihugu kibeho kiba gifite ibintu gihahirana n'abandi ku buryo bw'ubuhahirane ntabwo Uburusi buhahirana n'Abanyamerika Uburusi ngira ngo ni nk'igihugu cya 2025 cyangwa 2026 aha Amerika iguri ihaha ibintu as a trade partners so business nayo bafitanye ariko bahurira ahandi hantu nabo bahaha bikaza no kuba n'ikibazo gikomeye kuko abarusi abakiriya bo ba mbere n'abanyaburayi n'Ubudage ubwo Budage bukaba bufitanye amasezerano alliance n'abanyamerika icyo ngicyo ni ikibazo cy'abarusi abakiriya gazi peteroli bakagurayo amamashini bakagurayo amamodoka bakagurayo amapiyesi n'ibintu bingibyo so ubucuruzi bw'Uburusi bushingiye ku mubano ku banyaburayi bari muri OTAN babandi bari muri NATO kandi NATO ikaba ari iy'Abanyamerika urumva ni ikibazo ntabwo giye nacuruza ku muntu ufitanye amasezerano na gisirikare n'undi muntu ngo bigende neza cyane icyo ni ikibazo cya mbere ikibazo cya kabiri nuko ibyo bintu bacuruza kugira ngo bisohoke n'ibyinjira mu Burusi inzira binyuramo nka birabyo muri Crimea birabyo muri Syria ugiye kubona nenda tujya kubigarukaho abarusi bahora bashaka ahantu basorera ibintu byabo kugira ngo bigere burayi binyuze mu nzira ziboroheye kandi nyinshi ku buryo imwe ipfuye izindi zishoboka igihe rero bashakaga nk'ibi bya Siriya kugira ngo nenda abatwumva bumve impamvu nyamukuru nuwa ngo gazi y'abarusi peteroli y'abarusi izagera ku Butaliyani abakiriya babo bakomeye gute niba tuvuga inzira yo mu Budage ifunze kandi bigize kuyifunga kuko igihe cya Ukraine urabyibuka igihe cy'inzu cya Crimea zira ntambara zari zishingiye kuvuga ngo ahantu twahahaga aho twoherezaga ibintu byacu bagiye kuba dufungira kandi tugomba kugira ahantu henshi ubwo tujye kubigaruka n'ubushinwa ni kimwe iyo strategi rero yo kuvuga ngo umuntu ntamfungire wanjye ugufunze akubuza guhaha ukubujije guhaha akubuza no gucuruza hanze niyo ngo ekonomi y'Uburusi ishingiye kuri exportation y'ibyo bintu export ya gaz peteroli noneho igatumiza n'ibindi byo kurya hari nabyo bisobanura ukuntu nko muri no minsi mwarabibonye ukuntu Turkiya nubwo iri muri NATO ikaba ari inshuti yitwa kandi inshuti y'Abanyamerika yigarukiye ku nshuti y'Abarusi kubera iki
kubera ko ibiryo by'abarusi byinshi biva muri Turikiya imashini za zikabuzwa hariya nuruja nuruza petroli kaza gazi kaza urakoze cyane hari abantu bakunda kwita ngo America ngo numujanda arume wisi ubu sinzi ko bakiyita urebye urwo ruharenda ifite mu bibera ku isi America n'uburusiya bifite uruhare mu bibera ku isi Dr. Venuste ku buryo wavuga ngo igice kimwe cy'isi gishobora kujya inyuma y'uburusiya ikindi kikaba cyaje nyuma America ku buryo abo bantu baramutse bagiranye ibibazo buri wese yagira uruhande rumushyigikira mpereye ku mateka y'igihe cya Union Sovietique na America bari bafitanye icyo bita mu France parité militaire cyangwa military parity umuntu yagize basaga nabo banganya ingufu kubyo umwe yabaga avumbuye iki mu bitwaro ndakavumbura kiriya umwe yabaga agiye ku kwezi ndakajya hejo bafite ingufu usana buzingana ku buryo byari bizwi ko hari na za sumare zabo zabaga ziri mu nyanja kujya umwe atanze undi akamwataka agahindura igihuke ivu za sumare zirase wawundi usigaye nazo nawe zimuhindura ivu bari bafite parite militaire ariko muri ekonomi abanyamerika ko bafite ekonomi liberale zaba bafite akantu k'isumwe ugasanga muri komunisme ho ni ibintu artificiel byo guforza nacyo bituma na Union Sovietique yagize kwifondera rero bombi bagize uruhare mu kuyobora isi kuva intambara kabiri y'isi irangira bagize uruhare noneho kwa kutumvikana kw'amahidoroje yabo bamwe basa n'aho bafashe igice kimwe abandi bafata ikindi kandi bigashoboka bakajya barwana bakoresheje abo twakwita abagererwa babo hari za example nyinshi nka buriya muri Cuba Cuba yagiye mu Union Sovietique abanyamerika bagahangana nayo ntibagiye gushobora icyo bayitwara kubera ko ishyikiwe n'undi ukomeye kayo murangura za Romanye zombi zari bacijemo gisika hagati za Korea zombi zagabanyije umwe kabiri hariya muri Middle West wabonaga Amerika iri kuri Israeli abandi bagashyikira nka Palestine ya Arafat n'ibindi ibyo ngibyo byakomeje rero ubuhanganye basa nabo bagabanise aho ni Sovietique ihungabaniye Amerika isa naho ibonye urubuga kurushaho ariko bwa Burusiya bavuze bwasimbuye Union Sovietique bugumana ikintu cyo kwizera cyane cyane ko no muri Conseil de Sécurité bombi bafite ubwo burenganzira bwo guhagarika ibyemezo bifatirwa isi ubu rero Burusiya bugenda bushaka kubyutsa n'urugo ariko nabwo bugire ijambo nk'iryo bwari bufite mbere muri make ngarutse ku kibazo babajije bari bamaze iminsi babiri si n'ubirebye ku bya ekonomi ubona ko abanyamerika ari ukuntu bafite avance ariko mu by'intwa ugiye nko kuri internet ugasoma karasoma zose zihari ubona amerika iraza ubusa bukageza inyuma ubushinwa bukaza nyuma ubuhinde bukazaho ariko kandi intwaro zigira role uretse byo ko na ekonomi ya Union Sovietique na y'Uburusiya nayo hari uko ikomeye muri make ni bihangange bafite ijambo ntabwo amerika bayitaga umujandarume w'isi ariko ntiyabe umujandarume wenyine yari umujandarume uvuguruzwa n'uriya no kugira ngo batarwane bakomeje kujya bagirana amasezerano bagacungana bakabuzanya gukoresha Prosper Engineer Prosper wari utubwiye ukuntu Putin aje gushyira ibintu ku murongo wavanyeho mafia uburusiya bwa Putin kuko nubwo agira gutya akavaho ukabona hagiyeho nk'uwo bita Medvedev ubona ari ibintu agenda agaruka uriya mugabo witwa Putin ukubona isi mwikangana n'ukubera iki mu gihe cyakurikiye gusenyuka kwa Union Sovietique uburusiya bwaraguye kuri niveau international ntabwo bwari bukibashije guhangana na Amerika nk'uko byari bisanzwe bya mu gisirikare muri ekonomi n'ibindi nk'ibyo ngibyo ariko Putin aje ashaka ko uburusiya bwongera bugasubirana ijambo bwari bufite kuri scene international aranabivuga nta nubwo abihisha ngo make America great again nawe yari make Russia great again nawe ni nk'ibyo ngibyo kandi aranabivuga ko nta bihisha akavuga ko icyo yifuza ari uko baba traité à pied d'égalité Amerika yari ifite yagize nk'agahenge k'imyaka icumi ko kuyobora isi uko ibyumva ifata ibyemezo nta wivuguruza muri icyo gihe cya Yeltsin ntabwo bavuguruzwaga barenga ku masezerano bagiye bagirana nk'ibintu bya NATO Union Sovietique isenyuka ntabwo NATO bagombaga kuzongera kuyongera bagana muri Europe de l'Est donc bataka bira bihugu byahoze muri Union Sovietique n'ibyari bifatanyije nabyo abarusiya b'abanyamerika plutôt babirenzeho babyinjiza muri NATO bazana biriya bintu bya Car Revolutions muri za Ukraine no mu bindi bihugu
na Putini ari impoza kubera iki kubera ko biramubangamiye militairement biramubangamiye economiquement nkuko JD yabivuze kandi Uburusiya ntago ari igihugu uryo cyo kunegrija kuko d'abord ni igihugu kinini cyane n'ese Putini imbaraga yazanye nize kuko nubwo uvuga Uburusiya turabona nk'igihugu isi yose ibona ko gikomeye imbaraga Uburusiya bwari buzifite ariko butari exploit butari organize Uburusiya ni igihugu kiri kuri continent ebyiri sinzi nubize kiba muri Aziya kikaba no muri Europe na avantage militairement et économiquement we icyo yakoze ya modernije armée y'u Burusiya ayishyira ku rwego yumva yifuza arodressa economy arangije ahangana n'abanyamerika niba wibuka president Obama atorwa yaje ari inshuti y'abarusiya yaje bumvikana ushobora kwibuka nka secrétaire d'état ajya mu Burusiya akavuga ko relations zitangiye bundi bushya ariko nyuma y'igihe gito biranze konte ko Putin atari umuntu bazabwira ngo kora ibi bahise bashwana nibwo amatora ya mbere ya paya mbere ubwo na ya gatatu ya Putin atorwa bwa gatatu secrétaire d'état yavuze ko ashyigikiye abaturage b'Abarusiya bari barimo bigaragambya basaba ko president Putin yavaho ngo yatorwe urakoze cyane Prosper mu kinyarwanda aravuga ngo uguhiga ubutwari muratabarana ubwo hagati y'Urusiya na Amerika ubwo ufite ijambo ufite ubushobozi ibitekerezo bye bizajya imbere reka rero tuvuge ku bintu bibiri bimaze kwigaragaza wenda mu 2014 twabonye iriya ntambara yo muri Crimea ni ibintu twabonye muri 2015 tubonye intambara yo muri Syria uburusiya bugiye mu buryo bugaragara bushyigikira umugabo witwa Bashar al-Assad ibyo ni ibintu bibiri wavuga Amerika n'Uburusiya bitumvikanye muri iminsi igaragara ejo bundi nabwo rero ndetse uyu munsi ngira ngo tuvuga aba diplomate 35 b'Abarusiya Amerika navuga mu kinyarwanda navuga yabahambirije bagiye ibyo bintu bivumbuye iki bivumbutse kubera iki Dr. Egide wanasubira n'inyuma gato ukavuga uti no muri Ceceni ni kimwe no muri Ceceni yarabanje Putin arababwira ati Ceceni ibi ni affaire yacu ageze muri Crimea hani iwacu usubiye ku byo Prosper yavugaga avuga ati mwebwe na nyine baje igihe urusi bwari muri yo desordre baraprofita bazana ibindi bihugu byahuze ari muri Comecon batangira kubyomeka kuri otani ibyo byose rero byateye umujinya abarusi niyo ngo we amaze kubona agafaranga amaze gusubiza ibintu mu buryo ikintu yakoze ni ukuzaniza ingufu nyine za gisirikare ekonomi isubiza kuri ntuza ubu burusi bufite muri trade biya bindi abanyamerika bari muri trade deficit hashize imyaka 20 ngira ngo abarusi hagati mu buryo bahahirana urebye ekonomi zombi yego ya Amerika ni nini cyane ku buryo by'umutungo rusange ariko iyo usubiye mu kareba igihugu gikize ni iki Uburusi burakize kurusha Amerika kubera ko bwo mu bintu byo yufashe ibyo byohereza hanze ni ibyo rwo rw'utumiza bo byabo ni positive so ntuvuga ngo kubera gaz kubera petrol kubera order yashyize muri ekonomi yabonye n'amafaranga yo gukora intuza zina bikavuga ngo kugira ngo ahamane iyo prosperity ni bya bindi bintu agomba noneho gukora ku buryo nta muntu uza kumuniga kuniga ahanyuza ibintu kunigaho byinjirira ngo ni Putin uvuga Putin kunigaho bisohokera none nk'ibire bya Syria ibyo bya Crimea ibyo bya Chechnya byaki hari mbega mfite uburyo tushyize ibintu byacu ku murongo ntago twemera umuntu uza kutuderanja akoze kutumvikana aho ngaho muri Crimea no muri Syria biterwa n'iki hagati y'Uburusiya na Amerika bose bashaka iki hari iki urabona ntabwo ari ikibazo cyo ngo ni icyo umuntu ashaka icyo umuntu ashaka yo ngo strategy n'ibintu by'igisirikare iyo kugota ushaka kugota uburusi sibyo ntibugere naho byinyagamburira ngo kutinyagambura rero bituma bya bintu bya bitagenda ibisohoka n'ibyinjira bigatuma bitinjira ngo iyo ufashe umuntu ukamugota ugafata krimi ukayijyana muri sistemu yawe nuba ngo noneho ubufite base yegereye wa wundi ushaka guhirika nuba ngo unyuze muri Ukraine unyuze hehe ushaka kuzagera ukagera i Moscow mu bitekerezo muri ideology muri politiki ishamikiye ku byo nka Amerika wese Syria ifite Syria nta kifite ika ya Syria rero iroroshye cyane Syria harashize iminsi bitavugwa nenda cyangwa bitavugwa cyane nuko Syria Qatar Arabia Saudite bara barose kubagira gaz bakagira na petrol hari Iran nayo uruzi ifite petrol ifite ibiki byose hakaba na Russia ifite petrol ifite na gaz hakaba isoko rikomeye ry'i Burayi iyo urebye ku ikarita y'isi ntabwo wagera i Burayi uvuye muri Qatar
gazi yabo igomba kunyura inzira ndende kanyuraga ade golf da deni kazamuka ikongira gasubira Canada Suez kagenda hari ntiyanyura muri Israel binyurabise ahantu ho nyine bashobora komenera ni Syria baba teresa Syria uko batereta Syria uko bakatari batereta Syria Arabisa Saudite nayo irayitereta uko Arabisa Saudite tereta nayo Iran nayo irayitereta uko Iran itereta nayo Burusi nabwo buratereta Syria basha aza kwemerera Burusi na Iran abandi bati gute natwe twari turi kuri nuzo twese Katari niko ni kuri ababonye ro Katari yatangiye gu nese America yibizamite ubu turavuga America yizamo kubera ko abo iyo mvuze Katari nkavuga na Arabia Saudite ni inshuti za America sibyo urakoze Dr. Veniste ikindi kintu gituma ibintu bihugu byombi bireba na ingwe harimo namatora aherutse kwa muri America yatumye Trump Donald atsinda amatora y'itangwe za America iki kintu nacyo cyatumye imibanire y'ihugu byombi igenda mu byukuri ijya navuga ko ihindutse cyane n'ukubera iki o yesi nemera ku bushakashatsi busuzwe nyingira sinemera ko Donald Trump yatsinze kubera ko Burusiya bwashyize mu influence kuko cyaje gihugu cya America n'ubuhanga gifite kugira ngo uba wagipinda muri ugicisha ushaka ntibyoroshye mbona ko Donald Trump yatsinze kubera ko yagomba gutsinda bipanze neza abanyamerika barambiwe abademokrati ni umuntu w'umunyabwenge wubatse empire y'amafaranga ijana ryose agize amastrategi aratsinda ariko yavuze neza Putin mu kwiyamamaza njyanwe n'iby'abantu bahereho bibwira ko ariko ariko nubwo uvuga gutyo kwirukana abadiplomate 35 b'igihugu wavuze nk'uburusiya nashaka kubisasira mu kubisobanura urabisasira ariko bishingiye kuri ayo matora n'ubundi turebye ariko kubishingira hose ukuvuga ko bifite ukuri bigendwe na nk'amanyanga ya politiki kubera ko umukandida umwe yatsinze undi kandi yamutsinze agomba kumutsinda ko yapanze neza kumurusha kuvuga ngo urebye tekinoloji abanyamerika bafite kuvuye no hanze ukaba waba influencer ntibyari binoroshye ubwo nshaka kuvuga ko FBI na CIA bitajishoje muri birabintu erega declaration za politique nabwo tugomba kuzifata bityo nabwo urugero nkije abanyamerika bateraga muri Iraq baravuze ngo Saddam Hussein yatunze intwaro za kirimbuzi ariko byaragaragaye ko babeshyaga bashaka kugira ngo ariko igihe babivugaga isi cyane cyane atanariza cyane barabyemeye na biriya ni nk'uko bimeze ahubwo mbona njyewe nabisobanura nkoje psychology ni nk'ifunwa abademokarati bafite byo gutsindwa kandi uwatsinze akayeminga ngo bego ashaka kwibanira n'abarusiya tuzareba icyo bizatanga kuko icyo abanyamerika bagiye nabo ni interesa systeme zabo nkambwira impamvu noneho birukanye abarusiya 35 b'abadiplomate njye mbona nicyo ni ifunwe ry'abademokarati Obama mbere yuko avamo agira ngo bisitare kuko yarashoboye no kubyihorera kuki batirukanye abongereza n'abafaransa bakirukana nuko nyine bafitanye competition ikomeye cyane n'icyaha gihangayike cy'abarusiya ni nacyo gituma abarusiya batayize reaction yo kwirukana abanyamerika bari bashoboye kuba babirukanye umunsi cyangwa bakirukana double kuko ari principe ya responsabilité muri diplomasi urakoze cyane turaza kwa kubatabirukana reka ndagire ho gatoya kutabirukana rero nuko Putin yaravuga ati reka turebe Trump atangira jere kuko n'ubundi birukanye individuals ni bakuyeho mu poste ba diplomate Putin azongera guheza abandi 35 bakora akazi kuko n'ubundi Trump yavuze yuko we azasubiza ibintu binagaragara ko Putin adomina situation yikarumye we ni enerva diplomasi zakomeza kandi Putin n'uza Trump azabitwaramo neza n'atabitwaramo buriya nabo bafite kuba zarehejeze Prosper nari mvuze icyo kintu ibintu bibiri wenda nawe wagira icyo uvuga mbere ko dufata akaruhuko ibi bintu tubonye bije mu mibanire y'Uburusiya na Amerika ibihugu byombi bibihangange mwahoze muvuga amateka yabyo iyo ntambara yo muri Syria ntabwo bavuze rumwe wenda hari n'ibindi bya mbere tabuze rumwe ariko naye amatora uburyo yagenze urabibona ute ya mere ku matora urabona ko Donald Trump yatsinze abademokrati bakavuga ko abarusiya babiteye ariko muri aya matora abademokrati ntabwo batsinzwe muri presidence gusa batsinzwe no muri sena batsinzwe no mu badepite hanyuma ejo ndi habaye ya college electorale nayo barongera natsindwa baranagabanuka kurushaho urumva ko rero birakomeye kuvuga ngo Rusiya niyo batumye Donald Trump atsinda muri White House ariko hari umwotsi habari umuriro uratekereza ko byavuye ikindi ngiyewe nashaka kukubwira nuko Trump ameze nk'uwabashije kwitegereza abaturage no kumva icyo bavuga akaba ari cyagenderaho naba demokrate bashaka kwempoza politiki yabo. Nonese kutyagaragaza ubucuti n'abarusiya. Nawe nabivuze Obama yatangiye avuga ko ari inshuti y'abarusiya asoje yirukanye abadiplomate babo Trump nawe aje avuga ko ari inshuti y'abarusiya
uwo mukino ni uwe urazi muri politique nta nshuti ibaho permanent nta numwanzu waho permanent ni question d'intérêt iyo muhuje intérêt ku rwego runaka murakorana zatandukana mugatandukana rero Trump nta kintu yabonye yerekana garagaza ashobora gupfa na Barusiya ire conscient ko Burusiya ari igihugu puissant ko kuri we byaba byiza kurushaho aramutse agendanye nacyo mu nzira imwe urabona Obama yahambirije wa diplomate baba Rusiya kubera ko ngo Rusiya bahakinze systeme yabo ariko niwe wibuka umwaka ushize 2015 mu kwezi kwa gatandatu habaye probleme nanone ya hacking abashinwa babareze ko bahakinze systeme y'abanyamerika bakuramo fingerprints records z'abantu barenga miliyoni babakozi b'Amerika sibyo hagendamo ibintu bya security issues hagendamo ibintu information ziri classified na personal information nta kintu twigeze tubona Obama akora kandi yo ni skandali kubyinshuro nyinshi cyane ibi ngiye Rusiya barakoze kwibaza kuki habaye icyo kibi gikomeye aceceka noneho hayo ingibi akagikwirukana wa diplomat utekereje muri histoire moderne hani ibintu nkabira byaba Dr. Jide amasegonda make mbere yuko tugira ibi bintu byo kwirukana bari aba diplomat urabona biganisha imibanire y'ibihugu byombi Gena kibazo mbibona muko subwa mbere si nubwa nyuma. Ngo yekera uribuka hashize imyaka y'indi 15 nyuma usubiye nyuma bigeze gufata umunyamerika none wakoranaga yari double. Ye double agent agavuga ko akorera CIA ariko akorera abarusi urabyibuka. Icyo giye birukanye 50. Birukanye 50. Oh kwirukana aba diplomate nyine kubishyira muri context y'ubu ngubu ya Obama urangije manda ya Trump uvuga ko akunda abarusi bigiye kugira. Nta gye nacyo mbona bi kandi ni muri ya muri diplomasi nenda karamizi yabidusobanura hari levels nyinshi hari ubanza ugatanga note verbale ukongera ugatanga ugakonva ku ambassador cyangwa aba diplomate ugahamagara abana consultation ukagira ntabwo ari bifite za etage nyinshi cyane ku buryo iriya ni nka manifestation Obama akoze ariko ubwayo giye nta gaciro kandi ni nyaka kuko ubwabyo kunekana kw'ibihugu ni ibintu bisanzwe none se je bundi abanyamerika nimumviriza abanyaburayi bose nibyasohotse ariko abadiplomati nabo bagiye so nuwa ngo muri transition turimo no kwereka abademokrate kwereka abarepublike yuko abarusi atari n'ubundi n'abantu beze ariko reka n'umundi tubirukane nyine ariko ntacyo bizatanga kuko Putin yikaramye nkuko babivuze kandi Trump arategereje ko aza kubirepara nta impact uretse media gusa nibyo by'amashyaka politiki kumva ko abademokrate bakoze akazi bagomba gukora kubyerekeranye n'Uburusiya ariko Trump ejo bundi wa mugani wazabihindura ikindi kintu gikomeye rero buri narangirizaho nuko urebye Trump nabwo ari nenye kuvuga ngo nabwo ibyo akora birimo nubwenge nenye kuvuga irindi jambo ritari kuri umukuru w'igihugu atowe uwa ngo niba ashaka gukora Amerika guhindura Washington guhindura economy guhindura iki afite akazi kenshi kuri agenda ye Ora uzanamureme mukurikire ibyo ngivyo bibereyo za Syria nta nubwo bimureba bibereyo ngiyo abarusi ni bagende babyijandikiye mu genza abana n'abarusi barakomeye ubundi giye we ngiye Washington inkuru haba lobbyist clearing economy nshaka kazi wacu niyo ideology iri imbere ariko aho ngaho ni ahuriye na Putin aho navuga ati Russia first ibindi interests zacu amasoko yacu imihanda yacu amato yacu gaze yacu igende ibindi ntimungire urumva bombi rero nayo mpamvu banakundana murakoze cyane muraza no kumbwira wenda ubwumvikane bishobora kuba buri hagati ya Bashar al-Assad na Putin bw'imyaka miremire bushoboka kuzongera kusa na kiragi gihugu reka mbabwire ko iki ni ikiganiro imboni ikiganiro mukurikira muri kano kanya aho tuvuga ngo ese uko kurebana ikijisho hagati y'Uburusiya na Amerika ibigo byombi bikomeye bifite uruhare mu bibera ku isi biraganisha he isi reka tubanze tufate ku mazi turagaruka mu kanya
tugarutse mu kiganiro imboni kiganiro ta televiziyo y'u Rwanda mukurikira tuvuga ngo kurebana ikijisho hagati y'u Rwanda na Amerika biraganisha he isi twari dusubise tuvuga ngo bishoboka ko ari amasezerano u Burusiya bufitanye ndetse n'igihugu cya Syria bishoboka ko aricyo gituma barambarara kuri ya mugabo Bashar al-Assad twarayibonye murabizi nko muri Libya byarihuse abayobozi bavaho ahandi hose abantu bavaho ariko Bashar al-Assad arahatinze Dr. Karambizi wibaza yuko izo nyungu zo zidashobora gutuma ibintu bigira dubikurushaho okay mbere na mbere abanyamakuru bakabya wende nawe urimo uva ngo kureba nikirisho niteriwe gukabya nkuko koreka ranga bivuze buriya kare kana uvuga ngo aba diplomate 35 hagati bihugu bikomeye nta nicyo kanavuze usanga ari aba diplomate hasi ikindi bihugu muri rasiyo zabyo usanga muri ambasade y'Uburusiya muri Amerika ari nk'aba diplomate nk'igihumbi ndetse n'abanyamerika bari mu Burusiya bari nk'igihumbi cyangwa 1200 35 rero ntacyo bavuze kandi bazasimburwa kuko ntibavuganye mu poste yabo birukanye ngo individu ngo turakeka ko ari maneko icyo gihe igihugu kiba kohereza undi ari maneko mu byukuri nta kureba n'ikijisho bikomeye bihari ari competition ya interi nkuko bisanzwe kandi iri attention na gatansiyo gato cyane iyo rebye attention zagiye ziba muri history hagati y'abari tuvuye crise za misiri zo muri Cuba muri za 1931 byari bikomeye cyane ariko uravuga nta gari kureba n'iki gishisho ngo na materime aryo cyangwa nyamakuru kandi abantu bakeka ko ahubwo ashobora kuvamo n'intambara ngo gatatu nayo ishobora kuvamo nyine turaza David akubwira nayo nk'ubwira ngo nitazavamo uko itazavamo kare na kantu gato mu mibare ya bihugu ikindi bihugu yatinyana kandi biri ubuhana bizi ingufu zabyo na kera nagiye kujya muri suri kuva za Cuba kuva bahuriye hagati ya za Romanye zombi bahuriye za Korea zombi muri Angola birindaga gusakirana ngo barwaneye ku Rwanda ntabwo ubu ngubu rero kukantu gato ndetse Trump yagiye kuza avuga ko ari n'ishuti y'Urusiya ntabwo Urusiya bwakwiye kugura intwaro ngo na Amerika yegura izindi barwanda ntibishoboka kuko barakomeye cyane gutinyana ko babishyize mu masezerano bafite uko babisikana nukuvuga ngo Putin ashobora kurejeza ibyo yirukana ba diplomate cyangwa akabyihorera akereka Obama ko agiye kuvamo ashaka kuvuga ko nta bindi bihugu bijya inyuma y'Uburusiya tuvuge nk'Ubushinwa n'ibindi bihugu byinshi maze iminsi numva nk'umuntu wo muri niba ari Philippines n'ibindi bihugu ubona ukabona bikoze nka za alliance nk'izo tuzi ntabwo yafata utyo ngo ni za bloc Ubushinwa da independence rero ni puissance ya kabiri muri economy na puissance ya gatatu mu gisirikare nta nubwo bwanyima y'Uburusiya cyangwa inyuma ya Amerika nabwo bafite umurongo wabo ntabwo upfa kwitabira kandi nabwo butinya gusakirana ku bihangange ayo mapuissance yose uvuga bafite diplomasi ikomeye cyane bafite site militaire ikomeye cyane bafite ekonomi ikomeye cyane ntabwo babihungabanya kubera gusa ngo habaye akanakanaka ni rero bizajya mu itera ko ejo bundi Trump natangira kuyobora ubwo azabona neza n'abarusira abahe icyubahiro bakwiye Obama ibyo bijyane inyungu se nizikocorana bizagenda gute ntizizakocorana zifite abazishinzwe nka buriya muri mwa Enoria Uburusiya bwakomeje kureka Amerika irakora muri Iraq iyo ifatanyije n'Uburayi ibarakora muri Libya barakora hirya no hino muri Egypte ariko Dr. Karambizi nubwo ufite uruhara wenda waba ufite n'imisatsi ibiri yayo twita imvi ntabwo uzi ko bavuga ngo ujya kwica ubukombe arabwagaza mu Kinyarwanda oya ibyo ni Kinyarwanda ushyira muri kontekste yacyo ariko uko politique internationale ni mezi ni inyungu zikomeye cyane zabe z'amafaranga zabe z'intwaro zifite amasezerano zigenderaho yero buri Uburusiya bwagiye bubisa Amerika igakora ibyo byose nibwo ari bibiyobewe na Amerika nayo irahubisa muri Syria urugendo narwo hawe ndatangiza kuva aho Uburusiya bugira intervention direct muri Syria ntabwo Amerika yafashe twa ngiye kuvuga ngo ifashe nk'abari mu Kiliziya no muri Crimea no muri Crimea nyine ari parti ya Crimea ari Crimea general ntabwo Amerika yashyizemo agatege ngo bagiye kurasa bakomeje kujya mu masezerano by'amasanction n'ubundi nabiri niko bizarangira bazabisikarije za interi kuko urakoze cyane zimwe muri zo nyungu nakubwira ko bishoboka ko hari n'amasezerano yabari hagati ya Bashar al-Assad wa Syria ndetse n'u Burusiya urabona igihugu cyarasenyutse bishoboka ko hakeneye abantu benshi bo kugisana amafaranga menshi nubona ko ibyo bintu bashobora kubirwaniraho nanone muri ziriya ntambara kimwe n'izindi zose haba harimo ibintu bimeze nka partnership buri gihugu gikomeye cyo gifite abacuti bacyo Amerika ni inshuti yo muri Europe bare bahuriye muri NATO. Ngiye iyo mbyitegereje mbona Amerika muri ya ntambara yo muri Syria yarajyanywemo n'ibihugu bye muri Europe. Ibihugu byo muri Europe entere byari bifite ko ari kugabanya dependance ku Burusiya mu rwego rwa gaz. Kwa ko gaz ijya muri Europe presque yose ituruka mu Burusiya. Ariko bagasanga bazanye nk'iyo muri Qatar batakongera kudepanda totalement ku Burusiya.
ikibazo rero cyajemo ni ikihe nuko Burusiya bwa rukeneye ko gaze yabo ikomeza kugurishwa icyo ni cyambere cyakabiri nuko mu byo nagiye nsoma uko nakurikiranye nuko abafaransa bashakaga ku organiza ayo masezerano hagati ya Qatar no na Syria bashakaga mu komisiyo nini idashimisha Assad ahitamo kufatanya na Barusiya Na Iran. Wenda Syria nta demokarasi irimo par rapport y'Ubwongereza Sweden n'indi nk'ibyo ariko ntabwo Syria arimo democratic case Arabia Saudite cyangwa Qatar par exemple none ukibaza uti niba ari demokarasi bashaka gushyira muri Syria kuki batahera muri kuki bavanye Gaddafi Bashar al-Assad bikanagorana nyine no kubera izo intérêt urabona Uburusiya ufite intérêt direct kuri iyo ntambara muri Syria ariko no muri Libya naguciye mu jambo yes muri Libya umuntu wakoze ikosa rikomeye cyane burani Qaddafi Qaddafi yarafitiye petroli akabazi ko abantu bayishaka ikibazo cye nuko petroli ntago ari kuyigurisha mu Barusiya kuko Barusiya barayifite gazi ye ntigwe kugurisha mu Rusiya Barusiya barayifite so Qaddafi rero ibyago bye nubwo yagombaga kugurisha n'ubundi muri babandi batamukunda ariko iturufu urumva rero zibazitangiye gucanga ukundi kuntu iturufu rya Syria aho ritandukaniye n'irya Libya nuko Syria yo ntago ari byo bya petrol cyangwa niki Syria yo barayikeneye nka transit twabivuze twabisubiyemo kenshi yari ifite proposition enye yabahiraniye kwanza Iran ya Qatar n'iya Saudiya arabanyaburayi bashaka iyo gazi n'iyo petrol kugira ngo bave ku buhake bwa Rusi barabatse kuri gazi barabatse kuri petrol inyura mu Budage uziko cyagiye kinambara ikirere magize uki turafunga twebwe ubundi kwazamura ibiciro ubundi turaba cyangwa se abanyaburayi bati mutubabarire wintegiye kuza mugire bavuga bati twebwe none ka tubigure muri Qatar muri Saudi iturufu ya Syria ikomeye kurusha ya Libya ntacyo yari ifite ihaba Rusi none Dr. Egide ibyo tuvuga bibera hagati y'Uburusiya ndetse na Amerika ibyo Dr. Venuste Karamiza avuga ko nta kintu gikomeye kirimo ari bikabye by'abanyamakuru nawe ni kubibona ndashaka no kubaza umbwira uruhare rw'ibindi bihugu byise nabyo ntago nabo biraho ngaho birahari ikibazo ni icyo Prosper yakomojeho uvuze ngo muri iyi ntambara ntago irwana n'amasasu gusa irwana na morale n'impamvu sababu impamvu igomba kugira impamvu muri Syria nayo ariko noneho uretse ko n'impamvu nayo ihari abanyamerika bakoze n'ikosa ryo kujya gushyigikira aba robere aba islamiste n'ibiki byose so bavuga byo kuvuga ngo hari ngo opposition byo bita sinzi mu gifaransa ngo opposition modere opposition modere nta nakabaraga rifite none basanga opposition modere ntishobotse ahubwo haje Daesh haje ISIS haje ita islamique niyo yari ifite imbaraga abanyamerika bakagira ikibazo morale turashyigikira ita islamique turashyigikira Daesh kugira ngo tubaneho Assad nabyo bwabyo ni ikibazo giteye ubwoba. Ndayirema rero. Ni iteye ubwoba. Ibyo ni rero Trump nabyo yiyamamaza nabyo yavuga ko aho kuvama ngo ari washyizeho Daesh na ISIS. Ibyo rero ntago ibyo ngibyo ntago bireba umunyamerika ntago bireba uzaya kurwana yo ntago bireba nta nubwo ari legitimate ku rwego mpuzamahanga. Haza rero gihangange Putin ati jyewe hari leta ihari. Niriho tubyumvikaneho. Hari n'abateroriste. Nimwe muri aka bateroriste bati turabyemera n'umwe kamba kubitse. Bikunze ariko ntabwo bivugitse imbere y'isi yose uburyo wavuga ngo umuntu aparuveniye kumvikanisha abantu none ngenda byanze abanza kubisaba teroriste abandi mwese mwanga arangije kumvikanisha abandi none rero kadushyire ku munzani Dr. Karambizi wewe wanabishobora cyane nko muntu w'imuguke mu bibanire mpuzamahanga muri ibibazo byombi
nge mbona ko byashyamiranyije cyangwa se nuko tubisoma byashyamiranyije wenda Burusiya na Amerika nubwo wenda atari ku rwego rutebwo ba nkuko bivuga ninde ugaragaje ubuhangange muri ibyo byose bo wenda twavuga ubuhangange cyane twavuga n'ubuhanga ariko n'ubuhangange burimo buriya Putine amfite n'ubutsindi ya namba ari namba ya psychologique nacyo ituma atangira yavugura kicicice kiraba kirukana ba diplomate nta regisi yashobora kuba yamaze kwirukana abanyamerika akanya ariko nta wamenya bo ariko baraboneka ko kuri ko Trump agiye gufata ubutegetsi nitwa neza gatoya ntabwo Burusiya buzirwa kugira ngo hasigaye iminsi 18 urumva psychologiquement Putine ni uhagaze neza kuko nkuko abagenzi banjye bavuze amaze gukubita bari abateroriste aratsinda yabirwa muri Aleppo rwose ari domine no muri gisirikare ari domine ko arerekana insinzi kuri terrain no na psychologiquement ahagaze neza Obama birumvikana yarangizaga na manda ni yabonye umwanya rero urabona turebye neza ubuse nibwo bahagaze neza kurusha Amerika yabarwaga na Obama ariko Amerika ya Trump ndibwira kwizihutura kumvikana bakabana muri competition muri piganwa rya internet nko bisanzwe ibyo matansiyo byo gushaka kurwana bakabishyira ruhande kuko ajize igihe Putin yerekana ubuhanga no muri Ukraine yerekanye ubuhanga baramugose bamufatira ama sanction bashaka gutwara Ukraine mugende asanafashe igitse kimwe kigumiwe abatwara Crimea birashoboka akontuna ama sanction abafaransa bakagumugisha mama tumura byibuka byose arabyekraza arashobora donc Putine urebye numunyabwenge kuva ava muri abamanye nko bayivuze ni colonel wa KGB afite umutwe kamwe utekereza cyane afite brain reka tugaruka ku Prosper wabaye mu Burusiya ngo twabivuze n'ubyo watubwiye kagaragaje ko Burusiya urabwumva cyane n'impamvu ntibeshye mvuga ko uri impuguke mu bibazo by'abarusiya ndashaka kukubaza ibyo byose bibera muri ibyo bihugu tuvuga by'ibihangange bibaye mu gihe n'ubundi ubukungu bw'isi nubwo bugerageza kwibaka ariko bwarazahaye ibi bintu nta kintu byo sinka kwa kundi ngo wongera umunyu mu gisebe ya ubukungu bw'isi bwarazahaye urumva rero igihugu nk'uRusiya tuvugiye kiba gifite gaze gisupplyinga muri Europe yose ni marché ikomeye badashobora kugira risque yo guperda uretse nibyo ngibyo hari ibindi bihugu biri aho ngaho hafi usanga bayifitemo intérêt économique mu gihe rero uvuga uti ubukungu bwanjye ntumeze neza na gake wagenderagaho umuntu agashaka kugahungabanya urumva ko waguruka biturutse inyuma ibindi bindi byose bagenda bapfundikira batubwira ubona ko yari ukubeshya ntaho biba bihuriye kandi byaragaragaye nk'uko yatubwiye ati tubateye muri Iraq ngo hariyo bombe nucléaire barangije bati ntayo twasanze icyo ngicyo cyo wakivuze Dr. Egide wenda mu by'ubukungu nda biraza kuryohera cyane nari mubaje ntese si ukongera umunyu mu gisebe igihe ubukungu bw'isi butari bumeze neza noneho hakazamo ibibazo by'uRusiya ndetse na Amerika ubona nta kintu bishobora kujegeza ku bukungu bw'isi ntacyo bizabigirizo uti kubera iki kubera ko iyo urebye abanyamerika interest bafite muri gazi ya Qatar ni ya Saudiya ni ya Iran ntayo Amerika yageze kugira ikibazo cya energy cya petrol n'ibiki byose ubu barayibonye kabisa iha reserve nyinshi bagira ikibazo cya gaz bacukuye bya gaz do shiste bira byavutse za Pennsylvania hose baracukuye bameze nka Saudi Arabia nabo bwabo no kuvuga ngo kuri bya bibazo by'igisirikare byavugaga ngo tujye guprotectinga ibihugu runaka n'amarute runaka aho tuzavana petrol tutazayibura ntibikiriho ari nabyo bisobanura ibyo twakita inaction no kuvuga ngo kuba mwenda nko muri Syria batarerekanye imbaraga nkuko bari basanga bazerekana nkuko bajyaga muri Zairaga nkuko bajyaga hehe nuko ya bya bibazo bya energy batakibifite icyo ni kimwe icyakabiri ntabwo economy ya America ari economy ikora nabandi ariko Dr. Jide wabuze umugani wenda mbaye gacamigani uvuga ko ngo ingona iva mu ruzika rigaturume nubwo uvuga ngo ibyo barabifite ntibyabuza gushaka ga petrol cyangwa nubundi butunzi bwo muri isi ntago bikiri nkuko babishakaga mbere icyo mvuga no kuvuga ngo sure kera urabona ibintu bira byase gushyigikira za sawa za Arabia Saudite gushyigikira za ki kwirengagiza ibyo bya demokarasi nuko bavuga bati 25-50% ya petrol yacu iraturuka ari kuzana bira bintu by'igisirikare muri za de trois de rumuz gu protecting abiria bavuga bati 25% petrol yacu tubye iraturuka ari rero ufite economy ya America ni zero fault na zero tolerance ariko ubu siko bimeze petrol yarabonetse gaz yarabonetse icyo ni kimwe niyo bana bijyamo byaba ari gushyigikira abanyaburayi kuko nibo bakibikeneye ariko gushyigikira abanyaburayi muri doctrine nshya ya Trump aravuga ati okay buri muntu nirwariza ahubwo nituza no kuba protecting nzabafactire siko bisiko siko avuga yes eh bivuze ngo
none ukabutire se economy y'isi izahungabana oya ahubwo economy y'isi giye gutungana kuko gazi giye kumurika iburayi giye kugenda cyari ikindi rero iyo tuvuga bya economy uje bibuka ko America ya ruguru iyo fashe bunenda wongeraho na Mexico Mexico yifashe kongeraho na US na Canada ni miliyoni hafi 500 z'abantu ubwabyo baruta European Union cyangwa bashaka kongana n'ubwo ni economy yihagije uyivaniye icyo kibazo cya energy bari bakeneye ibindi bafite consumers bafite abaguzi bahagije ku buryo ibyo nk'uburusiya uruzi ko uburusiya bwe exporta ntuza abanyamerika bohereza mu Burusiya nyirango miliyari 11 kunyango ngwe zibicuruzwa byinshi bivanga vanze za technology bya ordinateur n'ibyo byose abandi bakabohereza inuro izo miliyari 11 uzi icyo zivuze nk'umu mibare ni isoko mbese nta nubwo imbaho Canada yohereza muri America ubwazo zirenze miliyari 11 ufashe imbaho gusa imba urumva ni item imwe kuri item 50 Canada yohereza muri Etats Unis imwe yonyine iruta ibyo abarusi byose boyose wabyumvise n'ubwo ubukungu guhungabana ngo kubera ko bavuganye nabi muri Syria nakamwe bishobora guhindura ku bukungu bwabo bwa America bwabo bwise kuko Putin azakomeza acuze gazi y'Iburayi acuze petroli ye inyanya azakomeza zigure muri Turikiya zinjire wabonye ko ariko ntabwo wabonye ko n'indege abaturikiya barashe indege ya Rusiya abantu baravuga bati none karabaye buri ya kuko turi kiri muri NATO yebye Rusiya barateye bugiye gutera kada abantu bararebye ati abaturiste b'Abarusi baza hari ama miliyoni y'amadolari binjiza muri Turikiya inyanya imboga zose zigenda mu Rusiya ziva muri Turikiya trade iri the cross border trade between iri hagati ya Turikiya na Putin n'u Burusi iruta umubano turukishwa kugenda na America iri kure hibyo ngiye badafite reka none hatusacire urumva ngo guhahirana nibyo byaje imbere reka dusatire umusozo amasomo yari yamfashe ni mwarimu engineer prosper ibibera muri mu Burusiya ndetse na America uburyo ibihugu byombi nkuko mwavuze biharanira inyungu zabyo ndetse zikabigeraho ku giciro ku kiguzi cyose ubona byakigisha iki ibihugu nk'ibyacu natwe tukiyubaka ibihugu biri mu nzira y'amajyambere ibihugu nk'ibyacu bifite ibintu bike kuko bo bararwana ku nyungu zabo twe bakatubwira demokarasi bifite ibintu bike cyane wagereranya ku bihugu byacu na biriya bihugu firani bihugu binini bikomeye bikize militairement bikomeye ntabwo ari ikintu cyoroshye kuvuga ko uzagendera ku bintu byo muri aya bihugu ngo ugwe waha umwerekero iki ibihugu nk'ibi ngibi byacu ariko kubana n'igihugu gikomeye neza ni ngombwa ku gihugu icyo ari cyo cyose cyane cyane ibyacu biki mu nzira y'amajyambere biragaragara ko rero ntacyo byagombye ku influence mu mibanire y'igihugu gisanganywe gusa wabana n'u Burusiya abanyamerika ntibamwikanga cyangwa wabana na Amerika Burusiya ntibamwikanga ntabwo mbitekereza ntabwo mbona ko ari cyo byahindura mu mibanire y'ibyo bihugu byombi kuvuga ngo igihugu cyo muri Afurika cyagiye mu Burusiya cyangwa cyagiye muri Amerika kuri Amerika cyangwa ku Burusiya nta Dr. Karambizi ubwo turananzura twibazaga ngo ese ibibazo hagati y'ibihugu byombi nabonye mwabyoroheje cyane ntacyo byagiraho ingaruka ku isi kuko nawe niko ubibona urabona twavana muri hesomo bo nabyoroheje kubera ko niyo bavuga ati economy y'isi yari ihungabanye nabyo ni ukubyoroshya ubushinwa buhagaze neza muri economy Brazil yarazamutse hari abapurisa ntabwo economy y'isi icyubakiye gusa ku Rusiya na Amerika mfite baragenda ni kuvuza abazina gabanuka genda tenga uko ubushinwa buzaba ubwa mbere muri economy we na America igakamba kamari ya kabiri donc economy vitu kihagaze urabye ubudage ubuyapani hari puissance iragabanyije ndetse bari bashwanye bombi na impact bishobora kugira ngo ko isi yahindutse ubukungu bwa bwarahindutse yes isi yagenda ari mu gisirikare muri economy hari bihanganye bindi bizamu nizo za Brazil imaze equilibre eh imaze equilibre zindi zitari zari imbere igihe ntambara kabiri isi yarangiraga hanyuma kuvuga ngo hari cyo byatwara isi ntacyo gifatika tugare ko ni muri Afurika mugenzi wanjye avuze ati bihugu Afurika nayo ni puissance ikomeye nkunda kubuza nuko dufite isoko rya miliyari y'abantu dikeneye kuba organize kurusha mbere dufite ubutunzi cyane byose abanyafurika bagenda bahumuka internet yaraje bagenda bamenya ubwenge batari bazi imbere nabo ni ibihangange bagenda bumva inyungu zabo ziri ndetse ukutuvuga ngo bariya bazanye inyungu zabo ziri n'abacu baragenda babicika none se abahora bikanga intambara ya gatatu y'isi ubwo tubihera ku ntambara ya mbere yararangiye bakira icyo bise SDN Societe des Nations yakabiri irangiye bashyiraho UN Organisation des Nations Unies kugira ngo wenda bizakumire ibyo bintu bitazaba abahora bikanga intambara ya gatatu y'isi kuko Burusiya bwarebanye nabi na America wababwira iki
nabahumuriza kuko izira ntambara z'isi za mbere zabaye ibyiri hari hakiri n'ubujiji bw'isi ubisi yajijutse n'abantu baramaranye baba traumatize baratsinira baragatatu mu masegonda abiri gusa mfite Dr. Egide de icyo mbona izira ntambara icyo zitwigisha nk'abanyafurika nubwo ngo buri muntu agomba kurwana ku nyunguzi noneho izo nyungu zishingiye kuki ku mibereho myiza y'abaturage bawe imyobereho y'abaturage ni economy intambara iri kubera muri Syria yari kubwira ngo aba waruzi kwabashinwa muri no minsi bakoze train ziva iwabo zikagera inverse mu bubirigi umuntu akayagenda amasaha iminsi 12 gusa kandi inzira z'inyanja zari iminsi 25 nuko bari imibare yacu twebwe imibare yacu nako tugomba kuyibara urakoze cyane hajya urakoze cyane gushimire Dr. Karambizi Prosper ndetse na Dr. Egide ikiganiro nimbo ni musesenguzi twavuze ku mibanire y'Uburusiya ndetse na Amerika n'uruhare kurebana nabi kwabo bishobora kugira ku isi bavuze ko nta kibazo bizahindura cyane ariko basoje bavuga yuko buri gihugu kigomba kureba inyungu gifite n'ibyayiteza imbere kikabihagararaho kurushuko cyaterwa ubwoba n'igihugu runaka murakoze rero ngiye twa Jean Pierre Kagabo ibihe byiza bye bye.